Hello guys, nitwa Bobby Gikomango mu Muyahudi Official ndamwenyewe made in Rwanda Miss Ubushinwa Papa Kibwa. Iyi ni Imana Online TV bageze ibiganiro bigiye bitandukanye. Ni njye njye nyine ufite ubushobozi bwo kuba nabahereza ibintu byiza kandi bigiye bitandukanye nakuye hamarido kugira ngo mwigerereyo. Murabona kuri kamera zacu umukobwa mwiza utengamaye wo mu kanwa hajya gusa umukara ariko ntago ari byo. Niko turakwakiriye ku Imana Online TV. Murakoze. Umeze ute se? Ni so. Umeze neza? Yego. Ko wishimye cyane? Ni umunsi mwiza. Ni umunsi mwiza. Ndikubona byagenze neza. Yego yego. Umunsi wawe wumva ko ari mwiza byagenze gute? Ari ukuntu nyine mu gitondo byuka ukumva ukumva umeze neza nyine tu ukabona n'ikirero nyurukuru gisaho ukabona nyine ukumva ni sawa cyane ukabona ni sawa kandi ukumva nyine muri wowe nyine ukumva ni fresh urahumeka neza naribi. Yego yego turakwakira. None se witwa nde mazina yawe? So amazina yanjye nitwa Uwimbabazi Aline. Uwimbabazi Aline. Ariko abenshi bakabazi ku izina ryitwa Oronela. Oronela. Kubera iki se Oronela? Kubera iki nyine utitwa Uwimbabazi nka rimwe ryawe kumva ko ka Oronela nyine kamwe eh? Oronela rero ahantu ryaturutse ku munyeshuri twiganaga. Kwari inshuti ageze aho nyine aza ku biza kutagenda neza ariko nyine iryo zina bahita barinyitirira kuko yari inshuti yanjye yimfata uko nguko. Ariko barine cyangwa se bambabaze ni abantu bazwiho gusomana cyane wowe ibyo bintu ujya ubigira? Yesu we umva mbikunda cyane ahubwo ni ukunda gusomana cyane? Ndabikunda cyane. Hari abagabo rero baba bari kudukurikirana cyane wabasomye sha? Yesu yesu cyane. Abagore ujya ubasomye? Uri kubyibazaho ikibazo igisubizo nakibonye mu gitebo kimwe. Baba urasa neza byatari kabisa. Ako kantu wambaye mu ijosi ni agaki? K'umukara. Ni akantu nyine gasanzwe. Iyo tatuwaje isobanura iki? Iyi tatu yihise iyo ndi kubona ku kiganza cyawe ni hope. Ubundi yanditseho hope, hope bikaba bisobanuye icyizere. Icyizere uragifite? Murya umuntu mu buzima aba afite icyizere kuko hari byinshi bashaka kugeraho. Niko. None se akazi ko gukora ibyo ukora wagatangiye ryari? Anyway hashize nyine nk'imyaka nk'ibiri mbikora. Ukora uburaya? Uburaya? Oya. Niko none se ugakora ute nyine? Yego tubwire. Akazi ni akazi nyine ndagafiringa kuko ni n'akazi nkunda cyane mu buzima bwanjye kuko niko kama umutuzo kandi mwakora mwishimiye ngashaka ntago ari ikintu baguhatira bamatira. Ubu ku munsi ushobora kuryamana nk'abagabo nka bangaye ku munsi? Singabye cyane wenda ngo singabye umwe da umwe. Ese ubwo umwe ashobora kukwishyura angahe ku munsi? Mubarana ku munsi cyangwa ni mu maturo? Ntabwo byajya mu maturo kuko ibyo byose byanakunda. Njyewe tubarana umunsi wose tukavuga ati umunsi wose tukabarana nyine amafaranga akaba yabasha akome ijana. Uzi ko kibamo amafaranga? Nako kabamo amafaranga ako kazi sha nawe wari unkoresheje amakosa. Ariko si bose nyine hari igihe ukubitana n'undi akaguha senkani nyine
bintu byose ni gake gake nyine tu ariko nyine na babazi harya witwa mbabazarine mbabazarine none se ufite abana bangaye tuvugisha kuri ufite umwana umwe ufite umwana umwe umuhungu cyangwa umukobwa umuhungu umuhungu ubana na mama we na papa we cyangwa nago mubana oya papa nawo byagenze neza nyine ubu mwana aba mu rugo wacu niho mufashiriza eh iyo muzana se mukabana kamufasha muba mba mbona nyine buzima bwo hanze nawo urabibona bari hatari babigoranye yego yego biya bigoranye yego rero kugira ngo mu rwego mu gihe nari konsatara mvuze ati reka mbe muhaye mu rugo wenda bamufashe mese ubu tuvugisha kuri wenda ahangaha ni kuri kamera witonde ugende gakeya cyane sibyo nk'ubu ngubu nk'umwana wawe aramutse amenye ko uryamana n'abandi bantu batari papa we yabyakira gute yabifata ute cyangwa ntiyabitinda kubera ko ubo wamuhahiye nyine uri kumva biragoye ku mwana yego ku mwana nyine yabyumvishe ni ikintu kigoye ni bya bintu nyine nawe ukora wishe kugira ngo basi ugerageza kubimurinda kuba yabyumva eh ndabimurinda cyane urabimurinda okay aho ni sawa cyane none se papa we yagutenda ryari eh mana yanjye hashize none se ubu ngubu umwana wanjye afite imyaka 5 ubwo afite imyaka 5 wabye afite imyaka ingahe nabye afite 18 ntago ukuze urakuriwe ariko umuntu akurebye ku itoto ukugaragara abantu bajya babyibeshaho bakavuga bakabyibesha nyine bakavuga ko nyiri umukobwa benshi bajya banshidikanyaho nyine iyo nabibabwiye nyine ntago wapfa iyo utababwiye imyaka ufite akazi kawe karagenda ariko ntaribi cyane ahubwo kugira ngo iki kiganiro ndabizi ko abantu bose bazakire bakakirangiza kugira ngo nze kuza kugufasha agira ikintu nkumarire ubashe gukora akazi kawe neza tanga nimero zawe ubundi twikomereze nimero zawe umugabo ugukeneye yagushakaho okay ariko wahembwe hana babagabo mani baba bameze nubwo ari wowe wajya kuhereza abantu nyine batahembwe ubwo uriko mba nuwahembwe hari ubugabo wowe ufite imitsi kunyo kunda hose ugasanga ni cyaha kindi kiba kikubwira ngo ngwino gifite tike yonyine kandi ufite umwana ukeneye ibintu byose cyane papa wajya gufasha se tubyihore icyo kiganiro cyo ndikumva kwa tukiyore byo si ngombwa ko twabiganga bereka tubwiwerere oya reka tumwiwerere ntacyo ngaho tanga nimero bakurongore oh manu wanabyara nundi umva ko byara byo kuri iki gihe byo biranakaze rero nuna cyose ni kubera icy'abakobwa mutajya mubyara nakwira icy'abakobwa mutajya mwumva ko mushaka kubyara kandi ari byiza wowe wagize amahirwe ubyara undi nese uringwe ku buryo wabyara umwana umwe ugomba no kuba wabyara n'undi n'abandi n'undi araza nyine ni umuhungu ni umukobwa ni umuhungu urumva ukuntu wasize umugabo mu gihugu turamusuhuje nimero yanjye unshaka rero yamamagara kuri iyi nimero noneho tangira noneho wivuga neza kugira ngo bamenye icyo utangiye nimero okay ubundi nk'uko nabibabwiye mbere ni twe mbabazarine nkaba mfite akazi kanjye nkora kandi nishimiye akazi kanjye nkora kandi nishimiye yego yego ubwo uwanshaka kumvugisha yahamagara kuri iyi nimero 0 7 10 30 88 oya zisubiremo wihuse menyuranye ugira vuba ibintu byanjye ni vuba vuba n'ubundi simba nshaka ibintu bitinda mu mayire ubwo se wenda tuvugisha ukuri ari nk'umugabo wagusohokanye utinda mu kuntu ntabwo byageramo hagati ukamubwira ngo vaho nigende oya ntabwo ibyo bintu bijya bikunda kubaho cyane ubigenza ute kugira ngo umuntu utinda ubashe ku nyine tuba dufite uburyo wenda wamutwaramo nyine akaba yabigenza gake ku buryo bworoheje ese we wambaye isutiya wabibonye se ko nyambaye manura yepfo turebe ntabwo wabibonye se niyo umucumi iyo tatuwaje niyo nshaka nyereka ndebe wabibonye ko ariyo nambaye iyo tatuwaje iri kubera isobanura iki katwereke neza turebe ariho n'amaribori manura gake turebe amaribori ni meza umukobwa niko mbyumva ngo yari meza ariko ubu ngubu ngati ngo ni ngo nimba ari iki ariko ngiye ntacyo biba bintwara ese maribora asobanura iki ku mukobwa ngo ni umukobwa wari buhe niko nabyumvaga wari buhe
Bana kamana.